أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. يكوزو نشي من هوندي بكوري أرسى الله سبحانه وتعالى يسابة الله يكو يتأكينونا محمد صلى الله عليه وسلم وامريكا أكنا يهندق زهو أما هروني ميجيشا يونبا يمرقونا بسانجرا جندبايو nabayi kurike nabaza komeza kwikurikira kugeza ku munsi meruka saba Allah subhanahu wa ta'ala yukona twese yadushina muri abo ngabo Allahumma amin. Hanyuma ibyo bagaragu ba Allah tugiye gutangira igitabo cyitwa Sharh al-Qawa'id al-Arba, ibisobanuro by'imisingi ne cyanditswe na Sheikh Saleh al-Fawzan al-Fawzan. Ndavuga ibisobanuro, uyu Sheikh Saleh al-Fawzan al-Fawzan umwe mu bamenyi bakomeye mu gihugu cya Saudi Arabia, akabari udu hay'at kibari ulama, numwe mubagize itsinda ry'abamenyi bakuru muri iki gihugu, ndetse nanone ni udu al-lijna daima lil ifta, akabari umwe mubagize itsinda rikuru rishinzwe ubushakashatsi bw'idini ndetse n'imyanzuro ijyanye n'idini. Yari masobanura rero igitabo bita al-qawa'id al-arba. Iki gitabo al-qawa'id al-arba cyanditswe n'umumenyi bita محمد ابن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي رحمه الله. يفوت مجيهم بتيمه نيجانا نتومي نغتا هجري. أبا مجيهم بتيمه نمغا نبيري نغتا عندك هجري. فمغيت محمد ابن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي. أو ينغويو يبوتي هانوبيتا الحيين. نعبد بوجي مماتيكا يبوتي يتانجي دا. Umuntu wa mbere yizeho ni papa we yari kadhi wa Uyayina, yakuriye mu muryango w'abamenyi yewe na mama we yari umumenyi. Mu cyamufashije kugira ubumenyi bwinshi nuko yari afite shagaf, afite urukundo rw'ubumenyi. Cya kabiri, Allah yari yaramuhaye kuwatu zake, ubwenge bufata cyane, bwiza bwumva vuba. Hanyuma nanone ikindi cyamufashije ni umuryango we, umuryango wari umuryango w'abamenyi. Nanone yakoze ingendo ahantu hatandukanye ajya gushaka ubumenyi. Yagiye nanone kwiga i Madina, avuye muri ako gace aza kwiga i Madina, arangije yiga i Maka, arangije nanone ahangaha i Madina ni Maka niba ntibeshe niho yafashe ubumenyi bwa tawhidi ndetse n'ibijyanye na hadithi. Arangije nanone agaruka aho yavukiye atangira gukora ivugabutumwa. Yahuye n'ibibazo bikomeye cyane, abantu bamutera amabuye ubwo ngamije ko batamwumvishe, bamuvana baramumenesha bamuvana aho yari atuye. Aza guhura n'umwami wa mbere w'iki gihugu ya Saudi Arabia, Allah muha kabuli nyine yuko amwakira aramufasha. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Allah rero yamuhaye abamutera inkunga, ariko haje kuvamo iki gihugu kiri kuri tawhidi cyitwa Asuudiya, yananga ndi kuza ku ncamake. Igihe yabayeho cyari igihe Abarabu bina bari barasubiye kubangikanya amana, hari igitina abagore bajyagaho bakagisaba abagabo. Nanone bari barashize aturiha cyangwa se amakaburi mu misigiti. Arangije rero mu ntego yari afite no gukuraho ibyo bangikanya amana byari riha. Nuramukunagiye ahantu banditse Muhammad ibn Abdullah, kuko uraza gusanga nawe wavuze yuko uyu nguyu Muhammad ibn Abdullah yari umuhawari nk'uko bamwe babivuga. Nanone yanditse ibitabo byinshi bijyanye n'iyobokamana, nabyo bifasha abantu kugera kuri ibyo bintu byose. Harimo igitabo bita Kitabu Tawhid, uzasanga ijambo rye ririmo ari qala Allah qala rasul qala al-ulama, abamenyi baravuze. Nanone mu bitabo yanditse harimo igitabo bita Nawaqidul Islam, byangiza ubuyisilamu. Nanone mu bitabo yanditse harimo ibyiza by'Uwisilamu. Nanone mu bitabo harimo usuru sita. Nanone mu bitabo yanditse harimo igitabo bita Kashfu Shubuhat, kugaragaza ibintu bidasobanutse. Igitabo cyiza cyane. Nanone mu bitabo yanditse harimo Shurutu Sala wa Arkanu wa Wajibat. Nanone afite ibitabo mu bijyanye na sira, ibyo gusala. Nanone yanditse igitabo, impamvu tukiyita igitabo ni faida nyinshi zirimo, yasobanuye Suratul Fatiha. Nanone mu bitabo yanditse harimo iki gitabo dufite muri kano kanya, n'ikindi gitabo ntakikwibagirwa ni igitabo bita Al-Usulu Thalatha. Rero aba bantu basengaga ibi bintu ina yarabamenesheje abirukana mu gihugu cya Saudiya
ababuza gukora ibyo bintu la shaka ko bari bumugirira ishyari cyaba kamuvuga nabi cyaba kagoreka amateka baravuze bati abantu bakurikira ibitabo by'uyu mumenyi babita al-wahabi aba wahabi cyo ni cyane ntabwo babisa ahmadiyya leje kubera iki nuko yitwa muhammad ubundi bagagumaga kutwita ahmadiyya ariko bakwise al-wahabiyya aba wahabi iri zina abambere barishizeho ni ampire yaba utumani cyangwa se dawlatul uthmaniyya kubera ko birazwi n'amateka uburyo baje bagota najd igihe kingana n'amezi atatu n'amazi b'abantu batuye aho ngaho bafata umwuzukuru wa shefu bamukuru banakuntuza ku farasi ko nguko niko bamwije bafata abamenyi bari bari muri iki gihugu bakomeye babajyana mu misiri iyo mpamvu muzumva bamwe mu bamenyi bakomoka bari mu misiri barangije bita abantu bamukurikira karaba wahabi ariko baranzwe no gukora ibandikanyamana bisobanuye yuko biharamuka haje umuntu ziba ibandikanyamana kandi akabona ko bakora ibyo bintu basenga imirambo bagira gute basaba bapfu turajyanirana ntabwo ari buze kumvikana nabo ari nayo mpamvu rero batigeze bumvikana n'iki gihugu bakanakigendaho kugeza ubwo bakora ibyo byose n'amateka amabavugwa kuri uyu mugabo akomoka muri icyo gihe nanone ntabwo turi buze kwirengagiza abashiya abashiya nabo bari mu bantu basize ishusho mbi uyu mumenyi muhammad ibn abdulwahab izan bita bamukurikira kari aba wahabi nanone ibigwi bye biragaragaza icyo twavuze kuri hadithi intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam iri sahihi ivuga ngo ni njye wasozereje intumwa n'abahanuzi nta wundi uzaza nyuma yanjye intumwa y'imana iti fi kulli ra'si mi'ati sana muri buri mpera z'imyaka ijana Allah azajya yohereza umuntu aze avugurure idini ntabwo ari intumwa na nubwo abona wahila Allah yamuhaye ubumenyi amugira sababu yo kugira ngo idini risubire ku murongo murumva ko uyu nguyu yaje igihe hari hari shirika ariko uyu munsi murabona iki gihugu bagendera kuri akida sabiri akida imeze neza hanyuma rero niba twita aba wahabi biraza kudusubiza muri amateka yo muri 2014 kuri uyu mugabo Abdul Wahab bin Rustum hanyuma niwandika kuri Wikipedia n'ahandi baraza kuguha aba wahabi bakurikiraga uwo wa kera kari abantu b'iki bakora iterabwoba nibiza kugera iwacu abari bumve ngo ni aba wahabi baraza gukeka ko ari baba wahabi ba kera aya mateka muyumve neza aragoramye mu mateka aranagoramye muri aba ba Abdul Wahab bin Rustum ni umuntu na Muhammad bin ibn Abdul Wahab ni undi icya kabiri ntibitirana uyu yitwa Muhammad undi yitwa Abdul Wahab turajyanirana icya gatatu ntibabayeho mu gihe kimwe hagati y'uyu nuri harimo ibinyejana bigera kuri 11 rero ntabwo bikwiye umuntu ufite ubwenge ko ahuza aba bantu babiri aslan ntabwo ari twe twiyise gute taniyan ababitwise bashakaga kugira gute kutwitirira wa wundi wa kera kandi siwe icya gatatu uyu mumenyi niwandika amazina ye neza ntabwo uzabona amateka ye karimare ahubwo uzabona uburyo yafashije iki gihugu gutera imbere no kuba hamwe kandi ibyo ni ibintu byiza ni n'amateka meza turasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yamugirira impuhwe ndetse akazanaduha kugirirwa akamaro n'ibitabo yanditse n'ubumenyi yanditse iki gitabo rero dufite al-qawa'idu al-arba turaza kukivugaho gakeya yani turaza kwiga nk'intangiriro nanone muraza kureba impuhwe z'uyu mumenyi n'imico ye muri iki gitabo buriya ntabwo bihagije gusoma igitabo gusa umwe mu bamenyi yaravuze ngo hari adabu udashobora kubona uretse ku bintu bibiri cyangwa se adabu ikinyabupfura ntabwo umuntu ashobora kukibona uretse ku bw'ibintu bibiri icya mbere bilqira ni ugusoma ibitabo icya kabiri bin mujalasa ni ukwicarana n'abamenyi icya kabiri ni ukwicarana n'abamenyi idhan uyu mumenyi mu bitabo bye hagaragaramo imico myiza ye ndetse n'impuhwe ze ku banyeshuri be ari nabyo bigaragaza ko ataba muri bari abantu twavugaga n'abajya guharabika abantu bajye bibuka ko ibyo bari kuvuga bikwiye kuba bifite ibimenyetso kugira ngo batagaragara kugira ngo batagira gute batagaragara na Sheikh rero yatangiye igitabo cye gute
yatangi igitabo cyagira ati bismillahir rahmanir rahim ku izina ry'Imana nyirimuwe nyirimbabaza uku gutangiza iri jambo nukwigana umugenzo wa Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aho Allah subhanahu wa ta'ala tigeza tangira sura uretse akoresheje bismillahir rahmanir rahim uretse suratil bara cyangwa se suratit tauba nanone yigana intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam fakad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam munzandikoze yajyaga yifashisha iri jambo mbere wakadhalika ni sunnatu al-anbiya war-rusul ni umuco w'intumwa zatubanjirije n'abahanuzi urugero twafata ni nko kuri Sulayman yandikira Bilqis yaravuze ngo innahu min Sulayman wa innahu بسم الله الرحمن الرحيم nanone numugendo wabatubanjije beza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatugiriye inama yo gukurikira batubanjije beza aho yavuze iti wa khayral quruni qarn igihe kiza ni igihe cyanjye ndimo igihe cy'abasaba duwana Allah alayhi thumma alladhina yalunahum hanyuma nabazabakurikira aribo bita at-tabi'in abakurikiye abasaba thumma alladhina yalunahum naba bandi bazakurikira baba kurikiye ariwo bita atba atabi'in hadhihi thalath ibi aba batatu thalathatul qurun al mufaddala ni binyejana byiza bitatu ariwo bita asalafu salih abatubanjirije beza nicyo bisobanuye niyo umuntu yiswe asalafi bisobanuye ko akurikira abatubanjirije beza abo ngabo wala shaka ko kubakurikira ari waje ari ngombwa fabihudahu muqtadi ubw'umuyoboro wabo muzawukurikire haba intumwa n'abahanuzi ndetse n'abatubanjirije beza muri rusange nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo abazabaho nyuma yanjye bazabona ugucicikana kw'abantu gucikamo ibice kw'abantu intumwa y'Imana itwa alaykum bisunnati ibyo nimubibona muzatsimbare ku migenzo yanjye wa sunnati al-khulafa'ir rashidin na sunna z'abasigire banjye intumwa y'Imana iti addu alayha bin nawajid muzazi fatishi bijigo byombi nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo muri umaza kikamu dutsiko 73 kose ni mu muri related kamwe intumwa y'Imana ibazwa ko kamwe iravuga ngo aljamaa muyindi riwaya ni man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi na bazaba bari ku byo ndiho ndetse n'abasangira ngendo bati wa ma'lumun biranazwi ko bitashoboka gukurikira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam gutyo gusa kubera ko intumwa y'Imana yakoze n'ibyo yavuze ntabwo byaza ngo bitwiture iyo mpamvu umumenyi bita Abdullah ibn Mubarak yaravuze ngo al-isnadu min ad-din uruhererekane ibi nabikuye kuri naka na wabikura kuri naka biri mu dini walaula al-isnadu niyo ataza kuba uruhererekane la kala man sha'a ma sha'a buri wese yari kujyazana mu dini byashaka akavuga ibyashaka قد حفظ الله هذا الدين الله يرينزي الدين والاسلام الدين والاسلام بالاسناد akoresheje ururuhererekane yani ruri mu byo Allah yakoresheje arinda iri dini idhan uyu numuco wabatubanjirije kubanza iyi bismillah aka gatiko kubera iyi hadithi ngo man kana ala mithli ma ana alayya bazabari ku byo ndiho ndetse n'abasangira ngendo bani no kuba ariko gatiko konyine kazarokoka byatumye abamenyi bitewe na hadithi intumwa y'Imana yavuze kuri aka gatiko bavana amazina ajya kugera kuri atandatu niba nibe ayo mazina buri rimwe bavuga nibisobanuye ko ari akandi gatiko iyo ni tanbi kubera iki bamunabisin babandi baza bakadushyira mu rujo izina rya mbere ni firqatun naji na gatiko karokoteleje kubera iki no kubera ko karokote muri twatundi 73 kazinjira muntu iyo tuvuze rero ngo turi firqatun najiya bikomoka nga nta n'ikibazo kibirimo izina rya kabiri ni ahlu sunnati wal jamaa ahlu sunna kubera ko bakurikira imigenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nanone wal jamaa kubera ko bari kuri ya jamaa y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye nanone iyi jamaa nago yaje muri hadithi gusa yaje muri hadithi ya Muadh ndende kugeza ubwo Muadh yabwiye intumwa y'Imana iti
ese nyuma y'ibi byiza utubwiye hazaba hari ibibi intumwa y'Imana iti yego intumwa y'Imana iti du'atun ala abwabi jahannam hazaba hari abahamagazi bahamagarira abantu kugana mu muriro yani bari ku muryango wa jahannama faman ajabahum azafuhu biha uzabumvira bazamujyana muri uwo muriro qala fama ta'muruni aravuga ati nicyo ntegeka yowe intumwa y'Imana قال فلزم جماعة المسلمين. أرفقتي أزات إمبراري كبومي بغاب إسلام وإمامهم. لسنهم يوزيواب. قال فإن لم يكن لهم إمام ولا جماعة. لبرا مكبة تفتي إمام نجماعة. قال فأتزل تلك الفرق كلها. أزاتي كورناتورا دوسيكو تقوسي. تقوس أزات ريكي. أرفقتي كابونينو wagenda ukaruma ku muzi w'igiti uruvuruka gusanga uri muri Yohani urya umuzi w'igiti iyi hadithi ni sahih ya Mu'ad au kama qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam iyi hadithi nayo murabona ko irimo luzumil jamaa bitwa rero ahlu sunnati wal jamaa iryo zina naryo nta kibazo batwara ivuga nanaho ritaniye nariri wakadhalika bitwa asalaf kubera ko bakurikira imigenzo ya bari ya nyina intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaturangiye cyangwa se yatubwiye babandi batubanjirire beza ariyo sabila almu'minina uvuga ko rero ari muntasibu ilayhim aberekeraho nta kibazo cyagakwiye kuba muri iri zina nanaho ritaniye na ya yandi ya mbere nanone bakitwa ahlul athar kubera ko bakurikira ibisigisigi by'abatubanjirire nyine muri rusange aho biva bikagera madama byabagaragayeho nanone bakitwa ahlul hadith aya mazina yose rero nagabara gatsiko gashya bashatse kuvuga nanaba bose bitwa gusa gutya batani ariko nago duhakana ko hari ushobora kwiyitirira ibi ari umukhawariji nkuko batajya biyita ngo iki batajya biyita abakhawariji tayib shekhe rero atangira igitabo cye akoresheje bismillahir rahmanir rahim nk'umugenzo wa bariya bose twavuze na n'uyu munsi niko bikimeze abamenyi baratatangiza ibitabo byabo albasmal wa ba'du na bamwe muri bo birahagije kwivugirira izina nako iri jambo bagahita bakomeza igitabo bakaba ari ryo bagira inangi iri jambo iyo barivuze riba risobanuye iki iri jambo iyo barivuze tukaba ngo bismillah ku izina rya Allah hari ikintu kiba cyase kitavuzwe lil ilmi bi kubera ko kizwe taqdiruhu abda'u aqra'u wa hakaza au uallif yani rihishiwe ijambo ari ryo nangiye somye nanditse gutyo yani nanditse ku izina rya Allah somye ku izina rya Allah nangiye ku izina rya Allah wa hakaza au muzarisanga hose iyi bismillah hari ikintu cyasibwe aricyo gikorwa nanjye icyo ugiye gukora nanjye ku izina rya Allah ngiye gusoma ku izina rya Allah niri izina rya Allah ryagaragayemo hano ni ismullahi al-azam ni ryo zina rya Allah riri hejuru thumma Allah aravuga ngo ar-rahman ar-rahim aya mazina yombi as-sahih nuko byombi byitwa imu byombi bisobanuye ngo nyirimpuhwe nyirimpuhwe ariko bitaniye ar-rahman ni rahmatan amma ni muwe rusange ni jamii al makhluqat kubiremwa byose bya Allah subhanahu wa ta'ala ni muwe zagutse nanone iri zina rikaba ari umwihariko ijana ku ijana kuri Allah wenyine nta wundi muntu wita nta kindi kintu wita ar-rahman nta n'ikindi kintu cyagira impuhwe zagutse uretse Allah subhanahu wa ta'ala wenyine iyo Allah ataza kugira impuhwe zimeze gutyo nta muntu utamwemera wari kuzagira icyo abona hano kuri iyi si tayib igice cya kabiri ni ar-rahim noneho nyirimuwe rusange noneho nyirimuwe zihari hano ni rahmatan khasa lil mu'minin ni impuhwe zihariye kubemera mana wa kana Allahu bil mu'minina rahima Allah subhanahu wa ta'ala zagira impuhwe abemera mana bas gusa yawmul qiyamah umunsi w'imperuka
izomwe nago zinjira mabahakanye hako la abeme Allah subhanahu wa ta'ala gusa ari nabyo dukeneye kumenya kumenya Allah kugira tumenye kumwemera neza turamutse tuvuze ibi murumva gaciro kiri jambo idan ntangiye ku izina rya Allah yirimuwe rusange yirimbabazi impamvu bavuga gutyo no kubera yuko zizaba zihariye kubemera mana gusa nawo ijambo nyirimbabazi nibyo bita al-ghafur ar-rahim nagari nyirimbabazi aso nanubwo ariko twagakwiye kubivuga wenda twavugaho bavuga ngo nyiribami nicyo gisobanuro cyiza kiboneye na amaze kuvuga ayo magambo ahita akomeza igitabo cye sasa agira ati i'lam menya arshadaka Allah nako amaze kuvuga iryo jambo bismillahir rahmanir rahim ahita agira ati as'alullaha al-karim ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala nyirubuntu ndasaba Allah subhanahu wa ta'ala nyirubuntu rabbal arshi al-azim umurezi umugenga wa arshi ihambaye y'icyubahiro aya magambo al-imam yatangije nkuko tuzabibona Muhammad ibn Abdul Wahhab arimo ibi bintu bibiri hano sheikh yagusabidwa arangira na gwani nyungu yagusabidwa na gwani nyungu ariko none mbere yuko twinjira harimo adabu y'umugaragu ndetse n'umuremyiwe ni byiza kubanza gutaka usaba sheikh nawe rero yabanje gutaka Allah nyirubuntu umugenga cyangwa se umurezi wa arshi iyo bavuga umurezi birimo ibintu byinshi cyane birimo ibintu byinshi cyane hinjiramo arab hinjiramo ibintu bitatu hinjiramo al-malik hinjiramo umwami siko bimeze nanone hakinjiramo al-mutasarrif we ufite ubwisanzure kuri icyo kintu nanone hakinjiramo al-mudabbir we ugenga ibyo bintu akanabigena iri zina ar-rab iyo turivuze ibi byose byinjiramo al-malik al-mudabbir al-mutasarrif li jami' al-umur Leri rijambo al-musannifu yavuze rituguhambare bukomeye as'alullaha al-karim ndasaba Allah nyirubuntu rabbal arshi al-azim umugenga ndetse n'umurezi wa arshi y'icyubahiro ihambaye arangije ahita gusabira dua ani yatawallaka fi dunya wal akhira oya gukundwa kaza hano kuri isi no ku munsi w'imeruka ani yaj'alaka mubarakan aina ma kunta ndetse akanakugira umunyamugisha uri hose ani yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar akanagushira muri babandi iyo bahawe akanakugira wa wundi yahawe shakar ashimira wa idha bituriya yagerageje aini yagerajwe sabar yangana wa idha adhna bastaghfar niyo akoze icyaha yicuza fa inna haula'i thalath wa ibyo bintu bitatu ari byo iyo wahawe ugashimira wagerageza kwihangana wakora icyaha ukicuza unwanu saada niyo unwanu niyo niryo hame ry'umunezero urashimira ukihangana ukanicuza icyo niryo hame ry'umunezero قال الشيخ صالح الفوزان الفوزان الشيخ صالح الفوزان الفوزان طبعا ibi tuvuze imbere tuzabisobanura turimo turavuga kuri mati yaravuze ati bismillahir rahmanir rahim ubwo nangiye uzina rya Allah nyirimuwe nyiribambe aravuga ati hadhihi alqawaidul arba iyi ni misingi ine allati allafaha sheikhul islam yanditswe na sheikh al-islam sheikh al-islam muhammad ibn abdul wahhab muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah allah amujirire imwe nuko byatambutse wa hiya risalatun mustaqilla akaba ari agatabo kihariye walakinaha tutba'u ma'a thalathati al-usul ariko kandikwa kari kumwe n'imisingi tatu min ajli al-hajati ilayha uko kuba nayo iba ikenewe
هي أصول ثلاثة نتوني كم نمو بتابب يا شيخ لتكون في متناول أيدي طلبة العلم كجيرانغو كيبجو بجومبي بيبيري مكوكوكو تانغاسم بيري يومني يشوري واندوشاك أومين والقواعد نجام القواعد أريكم بريكو تجيرها نوكو إيشي جيتابو إمام بوزوكو تغمبا كوشيغا نيبي نوبي بيري تانبيري نوكو بجابوز بنابا ميني نوكو ikini kimwe mu bitabo biri mu ncamake kurusha ibindi byanditswe fi sahih al mu'taqad mu myizerere nyayo y'ukuri wa bayani dhidihi no kugaragaza ikinyuranyo cyayo nanone icya kabiri nkuko bizaza nuko iki gitabo shehe yagaragajemo din al muslimin idini y'abayislamu wa din al mushrikin idini y'ababangikanyamana wal farqu bainahuma nitandukaniro hagati ya ndese nicyatuma winjira mu juru nicyatuma winjira mu muriro baina hadhihi al-adyan hagati ya madini kubwiyo mambo rero iki ni igitabo umutangiza adakwiye kureka ndetse n'uri gusoza adakwiye kureka arangije shekhi rero ahita yinjira mu gusobanura ijambo al-qaida naqifu inda hadha al-qadar turahagararira hangaha saba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa iyo bukamana ndetse akanaturinda kugwa mu bahawariji ndetse akanaturinda kuba kwagwa mu buyobe akazagira aya masomo ingira kamaro kuri twebwe ndetse n'abazadukomokaho sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanallahi